Ariko Oui, karame mabuja. Uri hehe? Nari ndimo ndakora uturimo aha ngaha. Vayo hano. Ahubwo Bishwayo hano, singuze umbwira ibyo wari urimo cyangwa. Kazana. Ngwino, uri kunyerereza. Ubu uri hehe ubundi? Mba ndangaha inyuma, hari utuntu mba nabyukiyemo nkora, ntunganye nawe mpamvu Ukora urabizi. Bari mu wayizamuye wagira ngo Ibintu mba naraye murabizi nawe. Hano se ni muri Kadira? Kwanika. Ndakubwira volume y'iriya telefone. Nutayigabanya. Ako rwose na telefone numvaga da. Ceceka se. Ceceka vuba. Navuze ngo ceceka wumve. Ahubwo kuri gutura amatwi nkubwire. Ngira nta Ubu kibazo. tuvugana ndashaka kujya ku kazi. Kandi saa 6 ndaba ngeze aha ngaha. Uri kunyumva? Ndabyumva. Nsange watetse ibirayi, ifiriti, umuceri, isosi irimo amazi make. Dusubiremo, isosi igize ite? Irimo amazi make. Ubwo urabyumvise neza? Ndabyumva cyane rwose. Hanyuma nze gusanga rero bya bindi byawe wirirwa wigendera ukagira ngo ni Nta kintu na kimwe Ariko rwose. ubundi ushinzwe icyaha muri uru rugo? Nshinzwe gukora akazi ko mu rugo. Urabizi neza Guteka, akazi ushinzwe. guteka, gufura amashuka, Nizere ko wabyumva. gukoropa byose. Ceceka, amagambo yawe ndayazi. Ndagiye, nze gusanga ntabyo watetse, ubwo rero tubwire urasubira iwanyu. Mabuja, rwose hari ikindi kintu nibagiye kukubwira. Umbwira iki se? Iminsi rwose mbona usigaye urushaho ufite agapo keza. Ariko ntibimvira n'ukuri. Nta Ariko umutwe uruzuye neza. Nta kibazo ariko iby'umweru rwose ndaza kubiteka, nta kibazo. Kwishwa yo aho ngaho genda. Aha, yarenze we. Allo? Chérie? Wa munsi nakubwiraga wageze. Iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe rwose. Franga ngo umahe amafiriti, inyama, buri kimwe cyose uraza usanga igihari gitunganyije neza cyane. Yii. Ewana, uraza wisanga. Hase ko nahasigaye nk'iwanjye. Nkunda iyo waje wambaye akantu k'agakabutura wenda, akakabutura kagufinya ukuntu, kanoroshye cyane rwose, nkirebera uburyo uteye neza. Munindire rwose, ni ukuri kw'Imana, wumve ko n'umunota umwe ndajya mumara nk'isaha rwose cyangwa se nk'amasaha abiri. Aka kanya nta kibazo, banguka. Banguka. Sawa. Kari njye njyenyine uhari se, ahubwo reka ntunganye. Chérie, ni wowe. Yo! Data we, oye, we, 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 we. Ko numva wiyongereye ibiro byinshi. Chérie, siko watuma nkwanga. Yo, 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 yo. Usura koko hari hashize igihe cyinshi rwose utansura. Nanjye nari ndi kwitera udufuresheri aha mu nzu. Nitunganya buriya. Wirirwa ujya mu nzu, reka tubanze tuganira hanze, ubundi turaza kwisanzura. Hasi ko ari iwanjye nta kibazo. Uzi ko ari wowe ushaka kuma karibu muri salo bimeze bityo. Ah, chérie. Yego, ntugire ikibazo. Uba wicaye aha ngaha, ndasuzana agatebe noneho tuganire neza. Ariko nawe wari utinzeho. Umuntu aba yabura n'utubazo tumwe na tumwe mu nzira, ariko Imana ishimwe izina ryiza. Sha rwose wumve ngo ubu ngubu urava se. Sasi yarwaniriye nawe tuzoga kabisa. Cyane rwose ubu ngubu nari nangiye kurambirwa. Uzi ko wabisubitse. Ese kuba wambaye ibirenge ntabwo akazi karimo ko murakomara mwese. Koko ntabwo kurarira mbaza koko handi mu rugo. Ese mu rugo umuntu ntabwo yambara na silipa? Oya, njyewe kubera ko maze iminsi nambaye inkweto zifunze, ewana ninjira mu ndege ngira ute, ewana biba bingoye cyane. Urumva? Ntabwo binyemera kuba nambaye inkweto zifunze kuko ndi iwanjye. Ewana none se ko n'izifunguye mbona ntazo wambaye? Jewe kugira rwose iyo urenzeho umunota umwe nakuba nivumbuye. Ewana ubwo se kuvumbura ugakora iki? Ari kuba nivumbuye nyine ugasubirayo. Ese ugomba gushaka kumbona cyane? Yewe cyane rwose kuko bira ko uyu munsi ni konje nafashe uvuga ati ngo ewana ngomba kwirirwana nyine na sheri wanjye, tukirirwana nyine hano iwanjye ubundi ni bucece rwose nta muntu n'umwe watuvuyanga cyangwa se ngo agira ati urumva ewana. Ariko nawe kubona usigaye umeze neza muri ino minsi. Umeze neza se gute? Shagira ko ibikoze none se ubwo ngubwo ko nta n'amafaranga wamaye kwita. Ese bivuze ko mbona utambaye inkweto? Ese sinabikubwiye. Kwambara inkweto. Nabikubwiye ko hano se akazi ndimo ni akahe? Ni muri weekend. Muri weekend ariko tuzarwara mu gihe ko abantu bagiye n'ibirenge kuri sima barwara amagana n'imyotsi. Aya nta kibazo njye ntacyo bintwaye kubera ko kera nibwo twambaraga ibirenge majya ni garure wa muco nyine. Muri na veni. Ewana none se uri uwa kera kuri ubu? Urumva nyine shiri nawe ukomeza kumata utwo tuntu tw'utubazo. Narandi mbona gukoma. Muramusura ahubwo se? Shiri. None nagushoboye niba wajya kunkoma. Naye wumute. Gute? Nyine hari ukuntu tujya tuganira nkumva nyine hari ukuntu usa nk'unganjije. Ewana kabisa ariko meze neza. Meze neza. None waje wambaye neza. Shaka nibyo nakunze kwambara uyu munsi. Ewana nakubwiye kwambara niko neza waje wambaye. Wanyemeje ariko. Ewana wanyemeje kabisa ikimero hanze hariya. Ewana. None urafite. Ese ubwo ujya wirata mu bandi bajama ko ufite umugabo mwiza? Ego ahubwo se wowe ujya wirata mu bandi ba baby ko ufite umugabo mwiza. Nyine Imana yarakomeye ni yarakoze. Nese bigomba cyane gutya. Hano mu nzu se akubishaka kuzana iby'ibiryo ubundi ibyo birahari ntugire hane wanjye we ntugire ikibazo. Niyo mpamvu natetse urumva umusiribateri ya nategereje inzu ntekere nyine yango nazatungurwa n'ibiryo wantekeye. Se shiri wumva ko umukozi wo mu rugo Geze ngaho bahubaze. Akazi naguha kose wagakoze. Akubaza wateze cyangwa wirirwanye n'izi ndaya zawe. Ibyo bikaze wa baby ninde? Ese ubundi iyo ninde? Kwa ndo abakobwa undi watutse hehe? Abakobwa bora gatese bwo. Ahubwo undi yaturuka usanze aha. Wumvishe agahungu ukuntu bari kunsuzuguza izi ndaya zawe. Ese ubundi ubona se yakubwiye ko hano ari we? Cyane rwose. Ndabizi ko ngari kwa sheri wanjye bibi sibyo? Hano ni wawe. Kuva ryari? Vuba baby usanze warambeshye. Uyu munota ntibivuga. Ibyawe byose utayi wawe. Nawe abakobwa we ntusigare aha ngaha mugende mujyane. Njye ntabwo ndi agakobwa manda. Niba ugasigara wicaye aha ngaha haguruka vuba. Haguruka. Mabuja wabone ko jyana n'indaya yawe. Nta kindi kibazo. Ariko ntabwo mufite No. Nta kintu twakuri gukora ni ukuri kw'Imana. Genda. Vira mu rugo. No. Cyangwa nzane igisuka agomba kuba amasego. Zana umutima kondagure muri.